Yes, ladies and ladies and gentlemen, reka nongere nkwikaze kuri YouTube channel ni Showbiz Rwanda. Ni gitaramo cy'amateka, ni gitaramo cyahuje ibyamamare bigiye bitandukanye mu ngeri zigiye zitandukanye, yaba muri filimi, muri sinema nyarwanda by'umwihariko ndetse no mu buhanzi. Abasobanuzi aha ngaha bari bamenetse ibyamamare bigiye bitandukanye, aba DJ bari bamenetse, aba MC bari bamenetse muri kino gitaramo. Ni album rero yamurikwaga yiswe Icyumba cy'amategeko. Icyumba cy'amategeko ni ikihe? Habera miki? Ndaje nkwinjize mu cyumba cy'amategeko. Yes, ni igitaramo rero cyabaga ku munsi wo ku cyumweru. Ni igitaramo rero cyari kirimo imurikwa, gushyirwa hanze kwa album ya Riderman, Riderzone ndetse na Bulldog Buda. Ni album rero bari bise Icyumba cy'amategeko yamurikwaga rero. Aha ngaha rero hari itabiremo ibyamamare bigiye bitandukanye mu ngeri zigiye zitandukanye. Nakubwire yuko iyi album yarashyigikiwe cyane ugereranyije n'izindi album twari dusanzwe tubona mu muziki nyarwanda. Nakubwira ko rero harimo icyamamare Rock Kimomo, tumenyere mu gusobanura amafilimi mu byegeranyo bigiye bitandukanye kuri YouTube channel. Nakubwira ko harimo icyamamare Shadia, nawe ni icyamamare gikomeye cyane cyari cyitabiriye kino kirori cyo kumurika iyi album. Nakubwira yuko rero harimo icyamamare MC Tino, ndetse nakubwire ko harimo n'icyamamare muri filimi, tumenyere muri filimi bamenya ndetse n'izindi filimi zigiye zitandukanye, bamwita Yivani. Nawe yarahabaye cyane, arimo arashyigikira rero aba bavandimwe mu ngeri zigiye zitandukanye bamureka albumo yabo. Nakubwire ko kandi harimo icyamamare Kadafi Pro, yarahabaye neza cyane. Nakubwire ko harimo DJ Payasi yarahabaye gatanu kuri gatanu, yaje gushyigikira Bulldog ndetse na Riderman, ndetse n'ibindi byamamare byinshi bigiye bitandukanye byagaragaye muri iki gitaramo. Gusa iki gitaramo ntabwo ari ukugaragaramo ibyamamare bigiye bitandukanye, ahubwo haberemo n'udushya dutandukanye. Nakubwire ko rero nka Bushari yabashije kujya kuri stage, abasha rero kuririmba bamurika iyi album. Nakubwire ko Ish Kevin nawe yaje kujya kuri stage abasha kuba yaririmba muri iki gitaramo, ndetse n'umuhanzi Pifura bashyigikira Riderman ndetse na Bulldog nk'abaraperi bose muri rusange. Riderman rero yagize icyo atangaza muri kino gitaramo. Yes, Riderman Riderzone ubwo yaganiraga n'igitangazamakuru rero bamubajije uburyo yabonye igitaramo cye, uko cyagenze, uko cyitabiriwe muri rusange. Riderman rero yagendaga asubiza ngo igitaramo cyagenze neza muri rusange, gusa habayemo imbogamizi yo kuba batangira igitaramo ku masaha atari yateganyijwe. Bagombaga rero gutangira kino gitaramo cyo kumurika album yabo ku isaha y'isaa 12, gusa baza gutangira ku isaha y'isaa moya. Urumva yuko rero hari gahunda zimwe na zimwe zagiye zitaba nk'uko babyifuzaga. Akavuga yuko rero biramutse bibakundiye bazongera amasaha, yasabaga rero ababishinzwe yuko nibakundira bazongera amasaha, cyane ko bino bitaramo kuba kwabyo biba bigomba kurangira byibuza ku isaha y'isaa sita z'ijoro, igitaramo kikaba kirangiye. Riderman rero akavuga yuko babakundiye bazongeza amasaha, hanyuma bakaba banakesha bari mu gitaramo by'umwihariko. Yes, reka nkwambukane imbarara Uganda Kampala, ndayikuzengurutsa. Israel Mbonyi rero yakoreraga ibitaramo bigiye bitandukanye mu Bugande. Ni Israel Mbonyi umaze kwigarura East Africa by'umwihariko mu bigendanye na gospel. Ni umuhanzi rero ukunzwe mu Rwanda, ndetse yaba muri East Africa, yaba mu Bugande, yaba muri Congo, yaba Tanzania, yaba Kenya, aho nta karusho. Ni umuhanzi rero wakoraga ibitaramo bigiye bitandukanye hano mu gihugu cy'Bugande. Israel Mbonyi rero yataramiye abakunzi be by'umwihariko Imbarara. Rero yahakoreye igitaramo cyiza cyane, rero baramushyigikira, yaririmbye indirimbo zigiye zitandukanye. Yaririmbye nka Nina Siri, indirimbo ikunzwe cyane, ndetse n'izindi ndirimbo zigiye zitandukanye. Ni umuhanzi rero ubona yuko yamaze kwigarurira by'umwihariko East Africa yose muri rusange, agenda rero akora ibitaramo bigiye bitandukanye. Ni naho rero yasoreje ibitaramo byiwe Israel Mbonyi hano Imbarara. Niho rero Israel Mbonyi yamaraga gusoreza igitaramo kiwe muri rusange
muri Uganda. Yesi, ndagaruka kuri Rocky Kimomo. Ni Rocky Kimomo rero wizizaga isabukuru yiwe y'amavuko. Abinyujije rero ku rukuta rwe rwa Instagram yagize ati undi mwaka urihiritse ngitwika. Happy birthday Rocky. Imana ikomeze ikuyobore mu nzira zayo iguhe n'imigisha myinshi muri uyu mwaka. Ramba ramba Kimomo. Ayo rero ni amagambo Rocky Kimomo yinjije kuri Instagram yiwe agenda avuga ati undi mwaka urihiritse nyitwika nyikomeye. Gusa nanone haciyemo amasaha agera kuri 18-19 gutyo Rocky nanone yanditse kuri Instagram yiwe cyane yuko birthday yiwe bayijije bari muri The Choice Sunday, The Choice Rival ari kumwe na Kadafi, ari kumwe n'ibindi byamare bye bitandukanye. Rocky rero abinjije kuri Instagram yiwe yagize ati to everyone who reached out, your birthday wishes put the biggest grin on my face, thanks a lot for making my day. Ati King Pazo ndagushimira, Kadafi Pro, Phil Peter 250, Jamal Mikrojeni ndetse muri rusange na The Choice Rival aho yizizaga rero isabukuru yiwe muri The Choice Rival. Rocky Kimomo rero wamenyekanye mu gusobanura filimi ndetse mu gukora ibyegeranyo bigiye bitandukanye. Reka mwibutse ko ari Showbiz Rwanda, wamaze gukanda subscribe ngo tube tubana umunsi kundi. Amakuru ye ni menshi abarimo aragenda ameneka. Kanda subscribe tube tubana umunsi kundi. I love you, love you, love you so much.